Aho ni hamwe mu hakorerwa ubucuruzi bwa online cyangwa e-commerce aho umuguzi n'umucuruzi bahuzwa n'ikoranabuhanga bityo igicuruzwa kikagezwa ku cyifuza atavuye aho ari ndetse n'umucuruzi akishyurwa mu buryo bw'ikoranabuhanga. Umuyobozi wa Societe Vava Africa Limited Albert Munyabugingo ndetse na Mahoro Gloria uhagarariye Orlando Business Group ni bamwe bari muri ubucuruzi buhuza umuguzi n'umucuruzi. Amere nko kuba restaurant atandukanye ubu dufite arenga 80 dukorana nayo. No muri supermarket dufite abandi ba partenaire barimo ku bijyanye na kazi ka buri munsi dufungura saa 2 ya mu gitondo hanyuma tukageza saa 4 za nijoro traffic igenda yiyongera tukora buri munsi kugenda ukora mu abadukana bariyongera so ku munsi tuba tukora deliveries zisaga 500 dufite abakiriya kugeza ubu ngubu bamaze kugera muri 780 bagenda biyongera umunsi ku wundi tukagira noneho n'abacuruzi abo nabo navugaga barukoresha bagura tukagira n'abacuruzi 107 bacururizaho ku rubuga barwifashisha umunsi ku wundi bacuruza ibicuruzwa byabo. Muri iki gihe rero cya coronavirus ni ibintu bifasha abantu kuko ntibibasaba kuva aho bari ahubwo aho bari mu rugo dukurikiza gahunda za leta babasha kugura icyo bakeneye icyo ari cyo cyose kandi bikabageraho. Munzimana Jean-Claude na Divine Wase ni bamwe mamaze kugira umuco wo gutumiza ibicuruzwa bifuza bifashije uburyo bw'ikoranabuhanga benshi bazi nka online cyangwa e-commerce. Bimfasha ko ntagira na contact n'abantu kuko nabo bashyizeho kwishyura electronically n'ibintu byo gutanga amafaranga mu ntoki batwereje notifications kugira ngo barinde aba riders babo kwa babarinda indwara. So natwe rero biradufasha mu kuguma mu rugo kandi tukabona natwe ibyo dukeneye. Nigisubizo nanakangurira n'abandi bantu kwitabira ikoranabuhanga kuko byaturinda kujya ahantu bigatuma twandura. Barabituzanira kandi ubikuzaniye azana hand sanitizer akabanza akayigo kayikaraba nawe akayikaraba akabona kukugezaho ibyo wamutumye. Tatu Habyarimana impuguke mu bucuruzi bwifashisha ikoranabuhanga digital market ashimangira ko uburyo ari ingenzi n'ubwo bufite imbogamizi zabwo. Ubwo buryo bwo busa naho buri kugenda bwihuta kandi nabwo bworoshye nibwo turi kubona buri gukora neje ubundi nari ndimo mbona umugore tumiza imboga ku isoko mbona bazizanya hano ingorane nazo zirimo muri ibyo nuko bitoroshye kwishyura umuntu mbere yuko ajya kukuzana icyo gicuruzwa. Icyambere nuko urwego rw'ubwizeranire cyari ruke bw'ubwarwo kwizera ko umuntu muhaye amafaranga ari gukuzana igicuruzwa nyuma ntago byoroshye ariko nababikuzana n'abaravuga ati none se nabijyana ngasanga umuntu nta mafaranga afite wenda ari kunkinisha cyangwa se ugasanga mbese urwego rw'uburyo kibigomba gukorwa ruracyari nkaho rutaratera imbere neza. Muri iki gihe cya COVID-19 59% by'abaturage bo mu Bushinwa basigaye bagura bifashije uburyo Ubutaliyane buri kugero cya 31%, Vietnam ku kigero cya 57%, Uwinde kuri 55%, naho abaturage bo mu Rusiya bangana 27%. Bo muri iki gihe cya COVID-19 bemeza ko bagura ibicuruzwa bifuza binyuze mu buryo bwa online cyangwa e-commerce. U Rwanda rufite intego y'uko mwaka wa 2024 serivisi zose za leta zizaba zitangirwa online bivuye kuri 40% muri 2017. Wizara Bosco, mji wa Kigali.